icyo yakora cyose ye ntabwo uyu muti kwawe umuhaniye wagira uti. Kongeye kwifuriza ibihe byiza abakunzi ba filime Inzira y'umusaraba, ndetse ndabizi neza ko mwe mutegereje episode ya 16. Sasa rero umuntu wese utegereje episode ya 16 ndetse kuri season ya 2, nicyo gihe nababwira ati icara hafi, igira hafi kabisa, kugira ngo noneho tubashe kuba twasobanukirwa byinshi kurushaho. Ni ibiki bimeze cyangwa se nibyo tugiye kuba twasobanukirwa? Mwese murabizi ahantu filime imeze, cyangwa se ahantu filime igeze, ukuntu filime imeze, hariho ibintu byinshi, harimo ibintu byinshi ndetse biri kugenda byaducanga, kuko ibyo twiteze ntabwo ari byo tubona, ariko iyi filime iri kugenda nanone iryoha kurushaho, ntabwo twabirenza ingoyi. Ese mwebwe uko mubibona, murabona cyusa situasi arimo cyangwa se iribagiza cyangwa se isimbi cyangwa se na Fabiola cyangwa se na Rugema biraza kugenda gute? Kuko buri wese mu ruhande rwe afite situasiyo, ndetse navuga situasiyo zitamworeye, kuko iyi filime noneho ahantu ibintu bigeze biri gusa nkaho bizatira finale, gusa nkaho bizatira finale, kuko buri wese ndakeka ari kugenda kuba yasobanukirwa cyangwa se ari kugenda yabona ibibazo buri wese afite ku giti cye. Buri wese afite ibibazo ku giti cye, ariyo mpamvu ndi kuvuga ati reka tubashe kuba twabigana, ndetse tubashe kuba twareba n'iki kigiye kuba cyakurikiraho, cyangwa se namwe mubashe kuba mwata ibitekerezo n'iki mwifuza ko cyakurikiraho, kugira ngo dukomeze kugenda turyoherwa twese, ndetse turyoherwa kurushaho. Noneho ahantu byageze twabonye yuko Urugema ibye byamurangiriyeho, ndetse ibye na Fabiola byaje kuba byamurangira, kuko mwabonye uyu mugore Mukantambara umuriro abashije kuba yabacanaho mbere yuko tujya kuri abo ngabo. Hari sasa rero hari Camarade na Emile nibo noneho barugarijwe ku buryo bukomeye cyane, ku buryo bukomeye cyane, ndetse navuga yuko ibintu noneho bisa nkaho bibarangiranye, kuko Rugema aje kuba yabahamagara ndetse arababwira ati turabagose, ikintu musabwa ni kimwe, kugira ngo mutabare amagara yanyu ndetse mutabare n'imiryango yanyu, ikintu tubasaba twebwe ni kimwe. None ahangaha aho nkaho mvugiye ahangaha, muzane uwo muti hanyuma mbashe kuba nabarika, ndetse mbarekere ubuzima bwanyu kugira ngo mbashe kuba mwavaho, bitabaye ibyo muraza kuba mwava cyangwa se muraza kuba mwahasi ubuzima, njyewe ndaza kuba nabarangiza. Ese mwe muratekereza yuko uyu mugabo Rugema yagiye kuvuga aya magambo koko yaba kusa, cyangwa se byari kubatera ubwoba kugira ngo abashe kuba yatuma bazana umuti? Ese niba ari ukubatera ubwoba, noneho gute yabatera ubwoba kandi akabonana na nimero zabo, ko bataherukanaga ndetse ko batari baziranye ziriya nimero? Uriya mugabo Rugema yazikuye hehe? Uriya mugabo Rugema ni hehe yaba yakuye nimero? Ese niba abasha gushaka nimero zabo akazibona, abagabo bo ntabwo bashakisha uburyo noneho bashakisha nimero za iribagiza bakazibona? Niyo mpamvu twajanga kugira ngo tubashe kuba twaganira, ndetse twumve ko hari ibitekerezo mwaduha, kandi nanone impamvu tuzahangana ni impamvu nyinshi kabisa, kuko ntabwo tugomba kubicisha irungu, tugomba kuzahangana tukaganira, ndetse tukabasha kuba twasobanukirwa ibintu byinshi bitandukanye, kugira ngo iyi filimi ikomeze kuturyohera kurushaho, kuko irugura filime ndetse ibintu byose ubisobanukiwe. Ndakubabwiza ukuri yuko icyo gihe iyo filime irakuryohera, ndetse cyane ku rwego rwo hejuru, ku buryo ntabasha gusobanura rwose, kuko iyi filime Inzira y'umusaraba yo imaze kuba nziza cyane, ndetse imaze kuba uburyohe kurenza uko nabasha kubisobanura. Sasa rero nanone navuga yuko ibibazo bikomeje kuba agatereranzamba, kuko twabonye Isimbi amagambo yabashije kuba yavuga kuri uyu musore Cyusa. Ese Isimbi arateganya iki kuri Cyusa? Ese Isimbi niki agiye kuba yakora nyuma yuko situasiyo zose zifashe gutya? Isimbi ari kuvuga yuko atwite, ndetse ari kuvuga yuko yabaje kuba yaryamana na Cyusa, ariko ibyo bintu ntabyo twabonye ntabwo tuzi tubona, kuko Isimbi aryamana na Cyusa. Se wowe warekurikiye filime Inzira y'umusaraba mu bice bya mbere byose, hari aho waba warabibonye? Hari aho warabibonye? Uramutse hari aho wabibonye, watubwira muri comment kugira ngo twibukiranye, ndetse tubashe kugenda kuba twasobanukirwa twese, buri wese amenye aho bigana. N'umushyashya uje kureba iyi filime, niyo mpamvu tuzanga kugira ngo tugusobanure, ndetse umenye buri kimwe, umenye aho uvikana. Uramutse utarebye episode zabanje ukaza ahangaha, ndetse tubivuga mu ncamake byose, ukaza kuba wasobanukirwa, ndetse ukaza gukurikira filime uri kuyumva neza. Sasa rero mu bice byabanje uyu musore
acyo saje kuba yahura n'ibibazo bitandukanye cyangwa se navuga skandale yaje kuba yahura nazo ndetse azitewe na Fabiola ndetse na Isimbi abyihishe inyuma. Uyu Isimbi ndetse na Fabiola baje kuba bafata umuti cyangwa se abashe kuba bafata niba ari fenere gasinze ko mubyita babishyira mu cyo kunywa cyusa. Babishyize muri juice ndetse icyusa baramuruga asa nkaho ataye ubwenge bamugira ipanshi ndetse icyo gihe Fabiola aje kuba yabwira Isimbi ati jyana cyusa mu cyumba ube wamuryamesha. Niba hari ikintu cyaba cyarabaye cyangwa se nabari ikintu Isimbi yaba yarakoreye cyusa ntabwo tubizi tubibona cyangwa se nimba cyusa yaba abeshyirwa kuko atarigeze aryama nawe. Ese cyusa aramutse koko baramufashe ku ngufu niko navuga, ubundi tumenyere ko abagabo aribo bafata abagore ku ngufu, noneho cyusa baramufashe ku ngufu byo bisobanuye iki kuri cyusa ndetse bisobanuye iki kuri Isimbi ndetse bisobanuye iki kuri Iribagiza? Aramutse byaramubayeho ese bisobanuye ko abivuze ko urukundo rwe na Iribagiza rwahagara cyangwa bivuze yuko yahita akurikira n'uwo nguwo wamuhohote cyangwa se yahita akurikira uwo nguwo wamuhohote ndetse akaba yamufata ku ngufu, niwe yakurikira ndetse uwamuhohote cyangwa se uwamufashe ku ngufu akaba ariwe akunda? Ese mwebwe murabyumva gute? Biramutse byarabayeho ndetse ndatekereza yuko cyusa aramutse amenye ayo makuru koko nimba baramukoreye ibyo bintu, ndatekereza yuko atafata umwanzuro, ndatekereza yuko atafata umwanzuro wo gukurikira umuntu waba waramuhemukiye kuko yaba yarababajwe. Ibaze nawe uramutse ufashe umuntu, wenda uri umusore, uramutse ufashe umukobwa waryamye nawe utabizi ndetse yakuruza, cyangwa se uramutse uri umukobwa umuhungu akakuroga, ese wafata uwuhe mwanzuro? Umuntu wamukunda cyangwa se uwo muntu ahubwo wamushyira kureba kugira ngo atazongera no kugukorera ibyamfura mbi cyangwa se atazana kurogana n'uwo burundu ugasanga ubaye ipanci urundu ndetse uranasaze? Icyo gihe cyusa iwabo bari baranamubuze batazi ngo aherereye hehe, kumbe byose byishwe inyuma nande, byose byabyishwe inyuma n'uyu mugore w'umugome Fabiola ndetse n'uyu mukobwa Isimbi, ndetse abantu nk'aba ngabo nibo bari babyihishe inyuma. Kandi anatekereza yuko uko byagenda uko ari kukuze cyusa aramutse amenye ayo makuru nago azigera abababarira, kandi nayamenya birahindura byinshi, noneho ibintu byose bihita bisubira irutubiko cyangwa se bibe byarangira vuba, kuko urumva cyusa noneho nta kimenyetso cyangwa se nta mahirwe yo guhitamo cyangwa se nta mpamvu yo n'imwe yo guhitamo hagati y'umuntu wamuhemukiye n'umuntu utaramuhemukiye, kabone n'ubwo busanzwe akunda Iribagiza, ariko noneho amenye ayo makuru noneho byahita bihumira kumira, ari niko abanyarwanda bakunda kuvuga. Noneho ibaze aramutse amenye yuko uwo mukobwa yamukoreye ibyo bintu. Sasa rero twajanga kugira ngo tuganire, niyo mpamvu mbona mbibibutsa ugomba kujya muri comment mbere yuko dusoza cyangwa se na mbere yuko ugenda, kugira ngo dusigire icyo gitekerezo cyawe ndetse tubashe kuba twakiganiraho, kugira ngo tubashe kuba twasobanukirwa byinshi kurushaho, kugira ngo nawe uduhe ibyo bitekerezo ndetse ibikorwa byiza nta handi biva biva mu bitekerezo byanyu mugenda mutuwa, kandi turabashimira cyane cyane, niyo mpamvu dukomeza kubona ibintu bigenda neza kurushaho ndetse filime iryoha neza kurushaho no kubera ibitekerezo byanyu byiza. Ese biraza kurangira gute hagati ya Isimbi ndetse na cyusa ndetse na Iribagiza? Sasa rero nanone uyu mugore mukantambara tumugaruke ndetse n'umuryango wiwe, tumugaruke ndetse n'umuryango wiwe, ndetse izi ntambara ziraza kugira ingaruka kuri Iribagiza, uko baraza kuba bahangana hagati yawe ndetse Iribagiza biraza kumugiraho ingaruke gute? Ni gute Iribagiza biraza kumugiraho ingaruka? Se biramugiraho ingaruka nziza cyangwa n'ingaruka mbi? Ndagira ngo nkubwire yuko izi ntambara ziraza kugira ingaruka nziza kuri Iribagiza. Wakwibaza ati gute? Ati gute izi ntambara ziraza kugira ingaruka nziza kuri Iribagiza? Izi ntambara ziraza gutuma Iribagiza agabanyaho igitutu bamwotsaga, kuko baraza kuba noneho bari guhangana hagati yabo. Izo ni ingaruka nziza, kuko igihe baraza kuba bari kwatakana cyangwa se igihe baraza kuba bari guhangana, noneho Iribagiza araza kuba ahumetse modere ko yuko batampaga amahoro, cyane cyane umugore mukantambara we rwose n'uriya mukobwanyana ntago abakunda, ntago abakunda ndetse ntago abitayeho. Noneho igihe baraza kuba bari guhangana hagati yabo biraza guha amahirwe uyu mwana w'umukobwa Iribagiza, biraza kumuha agahenge mu gakiya byibuze, ntago waba kimwatakaho umuriro cyangwa se ntago waba kimwataka. Twese duheruka
mu minsi yashize hari igihe Fabiola ndetse na Mukantambara bigize kuba bapanga ndetse umugambi mubisha ndetse umugambi mutindi wo kuba bagira gute wo kuba bahitana cyangwa se wo kuba bakwangiza uyu mwana w'umukobwa iribagiza ndetse Fabiola aje kuba yatanga itekerezo avuga ati ariko turamutse dufashe iribagiza nkuko Fabiola n'ubundi abimenyere ndetse amenyereye kuroga niko navuga yaje kuba yagira igitekerezo ndetse abwira uriya mugore muwe mukuru we mukana barabwira ati uyu mwana w'umukobwa cyangwa se uyu mukobwa iribagiza reka nkoreke agakino tumukina reka dufate uburozi reka dufate uburozi cyangwa se tube twazamurwa kuri uriya munsi azabe ameze nk'umusazi ndetse igihe cyose azahagira nawe azareba uwo mukobwa ashobora kuba yahitamo namubona abona ameze nk'umusazi ndetse bafate isimbi bamwambike neza nabona isimbi abone niwe mukobwa kuko mwiza niko ibintu baje kuba babitekereza ndetse niko bari barabipanze ariko aka kanya uvugana kubera yuko batagihuje cyangwa se kubera yuko bari guhangana kuri uyu munsi cyangwa se muri uyu mwanya nago uwo mwanya noneho bawufite nago bawufite kuko nago bari kuganira nago bari kungana ibitekerezo kandi uyu mugore Fabiola cyangwa se uyu mukobwa Fabiola ari mu bantu batangaga ibitekerezo kuri Mukantambara ndetse ibitekerezo bibi cyane niwe wabizanaga kugira ngo ubashe kuba bagira gute bahemukira uyu mwana w'umukobwa iribagiza sase rero sinzi ukuntu biraza kurangira sinzi ukuntu biribuze kugenda ariko icyonzo cyo ni uko ibintu biribuze kuba byajya ku murongo ndetse biraza kuba byajya ahagaragara abakunzi ba filime inzira y'umusaraba turahanga kubera ko tubakunda ndetse ndagira ngo mukomeze musobanukirwe byinshi kurushaho murakoze cyane tuyifuriza ndetse ibihe byiza ariko mbere yuko ugenda ntibagirwe gukanda subscribe niba utarayikanze ndetse na comment zawe zirakenewe like yawe irakenewe ndetse na share kugira ngo ibintu bigere kure ndetse mukomeze kuba mwagenda mubona ibintu byiza kurushaho mukomeze kwibutsa yuko uko ibintu bigera kure ni nako hategurwa ibintu byiza kurushaho kandi namwe mugenda mwibonera kabisa mugenda mubyibonera amaso arabaha ndetse ukuri murakuze sase rero bakunzi ba filime inzira y'umusaraba ndagira ngo mbabwire yuko ari ahangaha dushoreje ndetse ntucikwe mu kanya gato mu minota mikeya filime inzira y'umusaraba episode ikurikiyeho iraza kuba yajya hanze kandi ntucikwe ube hafi kabisa kugira ngo uze kuba waryoherwa n'iyo filime igiye kuba yajya